Maze kwiyubaka. Urageza hehe se? Sharashireka nkubwire, iriya nzoga wari wamaye. Ah. Iraryoshe. Ntabwo yari yigeze indyohera nk'aka karusho. Maze kwiyubaka buriya. Maze kwiyubaka rwose. Ubu nanjye nsigaye mbayeho neza. Sha, usigaye ubayeho neza kabisa. Mbayeho nk'abandi bakire bose. Sha, reka nkubwire Rafi, usigaye utuye ahantu heza. Nsigaye ntuye heza. Uzi ko wabaye umukire. Uza curura. Curura. Reba, ariko reba iyi nzu usigaye ubamo. Oya, wivuga iby'inzu. Iyi nzoga nayigusobanuriye neza. Ntabwo wari wayinsobanuriye. Iyi ni akarusho. Akarusho urakazi? Akarusho umva, wowe nakubwira ngo niko kandyoheye. Soma hano, soma hano. Ndi kubibona. Akarusho uri kukareba. Akarusho. Grape wine. Ntabwo, Mana yanjye. Warize? Ego, narize, sindi kubibona se akarusho? Aka ni akarusho. Ni ukuvuga ngo Handitseho ngo Sina. Sina. Gerard. Sina Gerard. Akarusho kaba kari mu kazi. Ni ukuvuga ngo ngewe iyo nsoje akazi, ubundi ni uko ari wowe. Iyi nzoga yego ndayitanga, ariko by'umwihariko wowe sha Rozari sha. Noneho aka karusho uburyo gakoramo, inzoga urazishoboye se? Umva njyewe. Ah. Yego, Mana yanjye, shyira hano nkwereke. Ni mu cyurabuhoro ako curura Rozana wanjye. Oya, ntabi. Curura, curura rwose. Umva, akarusho kararyoshye. Kararyoshye. Eh, ko nayibonye se? Banza ucurure, curura. Curura, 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 tuganire, twegeze hirya tuganire. Cyo komera rero. Ndakomeye, ndakomeye rero. None se? None ni sawa, ntaribi. Dore rero. Umeze neza. Navuze ni uyu mukobwa nzakura he? Ubundi navugaga ni uyu mukobwa ni narategesheje buriya ababyeyi bawe. Bwira ni rero nimubyara umukobwa muzamwite Rozana. None rero barakumbyariye. Ah. Oya sha, umva, barambyaye. Umva, papa uri hariya nawe rero, niba wari warabimubwiye, umva, yabishakiye kubibona. Sha, yabishakiye kubibona, nta kibazo. Dore rero ubu nanjye iyi karitsiye hano hose bashatse no kongera umwami, ariko ndavuga ni se bangiza umwami naba nishize hejuru, ariko Rozana ndagukunda. Ahubwo se reka musabe akantu: ntuzongere kunyita Rozane, ubu usigaye nitwa Roro. Roro. Roro wanjye, ni wowe wanjye. Yego rwose. Ni wowe wanjye. Dore rero nabonaga unyuze hasi nkavuga ni uyu mukobwa Roro ni nomero nzazikura hehe? Nkibaza nzazikura hehe? Ubundi izi ni izina ryawe ndimenya ubu ngubu. Naho ubundi se Rozana, yewe umva, nzakugurira amasaha ubundi ku buryo uzajya urayambaye ikava hano ikajya no ku rutugu. Yego. Yewe. Yego, kumana iyo saha sibaho. Ibaho, yaba imikufi, yaba ibikomo, yaba n'imiringa, nzayikwambika. Gusa ndagukunda Rozana, ikintu nari Ni narabuze. Roro, ni Roro. Roro wanjye. Umva rero nkubwire ukuntu byagenze bya nimero rero, kuba warampamagaye ukambura. Njyewe namaze kugera Kigali, nimero z'abanyacyaro zose mba ndazisibye muri telefone yanjye. Nyerembwa sha. Nta nimero, umva, wapi. None ubundi maze kwiyubaka, reba, reba. Umva, wariyubatse iyi nzu Maze rwose. Ako nta kuntu hajya hazaho iyindi ntuze y'ibirahurera, ako nzahabishirisha Roro y'abantu. Ako icara, gira, gira. Ndicaye, nta kibazo, nta kibazo. Ase? Ndicaye kandi nicaye neza, nta. Imvura ni imvura nyayo, imvura igiye kuba. None se reka mubaze. Yego. Muri iyi nzu wayubakishije angahe? Iyi nzu rero ndayikodesha. Iyi nzu rero mu kuyikodesha, inzu narayikunze. Uzi ibitanda ifite? Ni kimwe wikaraga ukaryama amacuru, ukaryama uhagaze, uko waryamaho kose. Reka da. Ubyuka ni amavunane. Nibyo. Ubyuka ni amavunane. Naho se dore sha. Ufitemo ibitanda byiza. Ibitanda byiza kandi urava hano mbikweretse rero, hano byo birimo da. Ariko ubundi waje nkakwereka ibitanda. Umva, tugenda ujya kunyereka, nta Genda kibazo. nkwereke ibitanda. Tugenda ujya Ureke. kunyereka. Ahagarara, hagara aho ngaho. Maze urebe, maze urebe. Ariko sha, nzaza mbyara urongore. Koza wasihawe, reka nkubwire Rafiki, muhagarare aho ngaho. Nuwahe wambwa we? Ntabwo nzi wowe ugakubitwa n'agaca, ariko wambwa we utari winjira. Ariko papa, ndakwiyamye nawe. Uyu ni so yabyara umukobwa nk'uyu. Papa, Wambeba we, mubyara ntabwo ubizi. Icyo ugomba Iki? kumenya, ariko ikintu wibagije, njye nari navuze ni uzambyare umukobwa wawe, umukobwa uzabyara azaba uwanjye. Wampaye angahe? Naguhaye angahe n'izina? Sinjye wakubwiye ngo uzamwite Rorose? Rwose ntitukagorana nese, niba ari umukobwa wawe bivuze ngo tugenda. Karohame muri Nyabarongo. Aha. Umva nkubwire. Ako se Rafiki, tuza muzehe ni soma Twubahane, sogokuru wa twubahane, kigoryi. twubahane. Ariko urabona ukuntu mpagaze? Umukobwa Urabona ukuntu mpagaze? umukobwa- Ku wowe ugatinyuka ukanganga ngo None se muzehe. umukobwa si uwawe se? Umukobwa ni uwawe. Njye namwakirije ibintu, ndavuga nti nyamara Roro atava iwanjye agize ute Roro? Karora aka iki gihunyira wakigwa umwana wanjye yitwa Roro kuva ajya. Kuvuga ngo uyu mukobwa wawe ari wawe, ari we nanjye mfatanye, Roro. Ufatanyije. Roro, umukobwa nise Roro. Ajya wowe wamwise Rozari, ubundi ni Rozari. urwaye mugiga. Umva muze. Muzehe Umva, ni so. Umukobwa ndabyumva ni uwawe, ariko ntabwo bivuze ngo oya se, oya. Oya, ngo ndi muzehe, muzehe ni so na Ariko si sogokuru ujya wawe. kumubyara njye. Ziba ariko. Oya, nakunze ibyo. Siba. Ndi iwanjye, ntabwo wanze ibyo, ndi iwanjye. Noneho uyu nguyu ugiye kwinjiza iwawe ni uwawe. Uyu mukobwa ni uwawe. Ariko urabona ukuntu umeze wowe? Umubyara Urabona twavuganye ngo ukuntu iki? nambaye? Umubyara twavuganye ngo iki? Oya. Bishukwa no Ariko papa, reka mubwire. Oya. Papa, nawe ndakwiyamye, ntukangendeho. Ntabwo ndi umwana utazi ibyo nkora, urumva? Njya kugenda unkontorora, ungendaho aho ngiye Waho. hose, unzenguruka aho Mwihorere. ungendaho. Aragufotora. Papa, ndakwiyamye, ntukazajya ungendaho. Aragufotora se akujyane hehe? Arakujyana hehe? Ubu Iminota ubu mumaranye ubu ni ingana? Iminota se, niba tumaze iminota 30 turi aha ngaha hanze, Ubu uri iminota 30 uri aho ngiye kumugenda. hose urangendaho, nakikatira ukanyirukankaho. Papa, ndakwiyamye, ntuzajya Mufitemo imari, narakubyaye. ntuzongere kujya wirirwa unyirukankaho. Ntabwo ndi umwana utazi ibyo gukora. Chéri, Byampereza hano. ibitanda. Umunota umwe ni 1000. Umunota umwe 1000 se. Gatanduka amaguru wambwa, urajya kumwereka ibitanda. Oya. Urajya kumwereka ibitanda byo kumara. Tugende nkwereka ibitanda. Uranca 1000 buri munota se, ndamugeza mu rugo ngenda mukama? Genda kubwiye Oya, muze, ngo wabyaye kumwinjiza inka, hano wabyaye mu inka. Kumwinjiza hano mu nzu, uri kunyumva neza? Oya, hano- Umunota nawe ari 10,000. Ako Kuko se ko ukuntu hano waba uri iwanjye. kumutandagura, ntabwo ngibyo. Hano ni iwanjye. Reba ibintu namwakirije muze. Asa ubu yibwiye buri nyuze neza. Ikindi kandi Ubundi wagira akakwirirwa ugenda ubu ngendaho mbana. Ntabwo byavamo. Urankontorora ko Ntabwo utankontorora i byavamo. Kigali. Ugenda kuko utaje kunjyana i Kigali. We, ntabwo byavamo se, bivuyemo gute? Uraba Ako umukobwa papa, wawe. nawe uramba. Sigira inzoga cyangwa usigire umukobwa wawe. Ibyo se ni ibiki? Komereza inzoga zanjye, jyana sha, jyana. Ako papa, nawe uri kumbabaza. Musigira amaheru ye. Fata amaheru yawe. Wagira akakumbangamira ubu wirirwa ugendaho hose ungendaho. Ndakugenda hasi Jyana, jyana. No byare ngo arere. Jyana muzehe we, jyana. Oya, ntabwo nta n'umunsi n'umwe uzongera kuva hano mw'uru rugo nabikwibwiriye. Uyu muyagara, ndakubwiye ngo uzongera kuva hano nkubwiye, nkuhaye uburenganzira, ntabwo wemera kuva hano ahangaha. Naseke muhinya ngaseke zishikura. Mbese kandi mupfuye iki? Ubu kandi wabona nta n'ikintu wari wateguye. Tingari. Ye baba we, ndebera, ndebere, mundebere, mundebere ibintu muba mwankoreye. Ariko se wowe. Wakantu ukajya gushinga kwa Rafiki, nta kintu. Njyewe reka nkubwire papa, utagira ngo ni uburyo njyewe twagiye mu kabari, ukagenda ukanywa amayoga nkishyura 20,000, mirongo ingahe byose hejuru yawe. Twavuganye amafaranga nari mfite. Ndakunesha n'umutwe, njyewe maze kuguhaga nakurambiwe. Oya, noneho ayo magambo muvuze nahishize imboga. Bamaze kuguhaga njyewe. Ariko si Ibi ntabwo nabishobora. Ubase reka muko naherutse muri kubirigita ngo wajya kugurira inyama, none mukaba muri kumwe ngo za 20 za angahe? Ariko mara reka nkubwire, ntabwo ubizi amaguru usanga ngo agiye kungurira inyama hariya epfo mu kabari. Namwe mwashushe. Twaragenda ararya inyama, anywa amayoga menshi. Njyewe ibintu yankoreye mu kabari ni agahomamunwa. None se wase nakubwira ngo isuku yarananiranye, ibintu byose yagurishije, wigira nyoni nyinshi, wigira nyina ndabizi, none ngo niko byagenze. Reba izi Ariko mboga. papa, reka nkubwire, njyewe maze kubona ko n'ibyo bakuvugaga ari byo. Ejo, ijoro ry'ejo nibwo nabonye yuko uri imbwa koko. Kuko ibintu wankoreye ntabwo bibaho. Impagarare hejuru nuke ngo ndi Ibintu wankoreye mu kabari uri n'umunwa imbwa ujyana. bwatukuye, wagira ngo ni akabuno Ubundi k'igitero. wanjyanye ugiye kumbwira ngo Ugaterwa amabyi ku munwa. maze kubona kuri imbwa pe, ni ukuri kw'Imana. Njyewe bitewe n'ibintu waraye Ndimbwa wa mbwakazi. Ibintu wankoreye Utangiye kunca ingo ukavuga ngo ndimbwa mu rugo iwanjye. Yanze kudukopa ngo kubera amadeni menshi. Ariko se mana yanjye ko izi mboga turazirya gute koko? Muzirira. Reka nkubaze, wa nshinzi y'umukobwa we wabyariye hano, ibyo nabigucyuriye, wagize ngo narabyibagiwe? Wagize ngo narabyibagiwe? Narakureze, wanyishyuye angahe? Wanyishyuye angahe? Hanyuma iyo myenda wambaye ntabwo ari njye nakuzaniye. Kambara imihama, kambara mu Sinagukoreye rugero ijosi telefone. nk'imbwa Ariko wanjye. nagukoreye mereza iryo kote ryanjye nakuzaniye, n'iyo ngofero, n'iyo pantaro. Gakugwemo. Niba ubona ko ntacyo nakumariye. Gakugwamo umutima na roho. Hey, okay, ubwo noneho tutavuze menshi, ubwo njye nawe ibyanjye nawe birarangiye, mbivamo nawe mbona we na nyoko hwa. N'agashuhe. Wibwiye se ko aho nari ndi navuye? Noneho reka mbikemure. Banyirukanye, ntabwo bigeze Reka banyirukana. mbikemure. Bimeze njya kubigurisha nanjye ahandi. Yo kwirirwa umbwira gutya rero, ibi nawe nkureba Mushiki wanjye, byababaje. ndakubwira. Ubu utinyutse kwambika sikubusa. Ugenda umira. Ubu utinyutse kwambika kwambika sikubusa. Ngewe Wagegera wowe, ushaka kunkuramo imyenda. Ariko ni Urankuramo mushiki imyenda wowe. wanjye se kari kuvuga ngo ukuremo, kuramo. Kuramo. Akurwemo Umereze umutima. nigendere. Noneho ntabwo nanyivuyemo, noneho hagira urenga renga renga nkumenye. Nimba uri umugabo, ngaho ngaho ngwino. Ngaho renga renga. Ngaho papa, ngaho nkubita, ngaho nkubita. Uje kundega agatuza. Nkubita umena ako gahanga, nkubita aha. Mufite uburenganzira, aha ni mu rugo iwacu, nta kintu na kimwe, nta bwoba na buke mfite ngewe. Urumva? Ngaho nkubita rero. Uba sinyoye ko mama wamubujije uburenganzira. Ngaho nkubita, ngaho nkubita se. Utankubita se? Ushaka gupfa ariko. Nkubita, simagaza hasi. Hako ziriya nturi zo ziri nkurumbure, ziri mubi mu nkurumbure, muri mubi. Mwatubujije Ariko uburenganzira. Papa, imbere wahereye ubundi kanze nkwereke ubundi ukubite noneho. Aho ndagufasha, mushiki wanjye. Turebe noneho. Aho ngaho. Turebe. Oya, ntabwo Nawe kubita se, kubita. Nabakubita se? Sindi kubakana. Kubite, kingura sanga, kingura. Buriya ni ukuri kw'Imana, urumva? Neza uzagaruke sha. Oya, gahunda ni gahunda sha. Iya, cyumba turamutse turamutse sha. Ako sha, ufite ibica. Oya sha, njye nakubwiye ngo njye, urumva ibikorwa, urumva? Ngwino nakwerekeza sha. Ngwino. Reka nkubwire buriya. Njyewe gahunda. Hey, no, urumva hose tuzahubaka do uriya musozi, amaterasi y'indinganire sha. Kabisa. Amaterasi y'indinganire. Tuzashyiramo Amaterasi n'abakozi y'indinganire, iminsi mike bizatangira. amaboko meza hasha ako mudugudu mafuta. Ubu mwasakuje, mwahinze, mwagize ubuhe ngo burya ngo indinganire Nyine njyewe zizera. Nibyo namubwiraga sha. Ko numva wahinze cyane, kuba twavugaga ko turashaka abakozi iminsi mike bakabitunganya, ni Ako ikibazo? ubundi mwandebyeho. Nibyo se. Mwandebyeho. Urasobanutse sha. Mwandebyeho. Yego sha. Mbese no- None se ubwo hari icyo wumvise se? Hoya, mugume aho ngaho, mugume gutya. Iki se? Atagira unyeganyega. Ibyo bya bintu mwa. Uri mu biki? Oya. Warasirimutse. Urakintiza, reka nkubwire. Muhagarare. Ntabwo yaheruka gukora umuganda, urumva? Uretse sha. Iri kote agomba ubwo kizarinizaho mwa. Uretse wowe. Niza nambaraho gato wenda ndebe. Agomba kugutiza. Have sha. Irimo no guhumuranya nayirimo. Reka wowe mafuti mwebwe sha, ubu ngubu ikoranabuhanga ryaraje, mpite mbaterekamo. Oya sha. Tuzareba ruvugiro, ngongera mufate ku rutugu. Yego sha. Mufate ku rutugu. Yego sha. Izi ndinganire zanyu. Oya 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 se kandi atasiyo. Twatahaga iyo telefone. Ubundi nari kuvuga ngo mwabibonye. Oya, reka nkubwire, reka nkubwire, reka. Ubu ni ukuvuga ngo Reka nkubwire, urumva? Aha. Reka Ubu nkubwire. twararangije kubafata. Twakoze iki se? Mwebwe Twebwe mushaka kuzaza mukora amafuti, mukora amafuti. Twebwe twigeze ngo dukora witwaje ko uri mudugudu. Gute se? Witwaje ngo uri mudugudu. None se wowe ufite uburenganzira bwo Niba kugira reka nkubwire. witwaje ubwo butelefoni bwawe? Niba nyiranambura yarambwiye ngo, urumva, ashaka kunyereka icyahoze ari Zayire, urumva? Njye nimba narebaga, urumva, ibyiza nyaburanga biri hagati y'imisozi ibiri sha, urumva? Ngo icyari? Cyari se. Icyahoze ari? Icyahoze ari Zayire sha. Yakikweretse. Ariko ubundi niba hari n'ibyo wumvishe Mubwire. nta kidasanzwe. Ubundi sha. Ubundi se uragira ngo mafuti ko ashoboye arushaho Yego, sha. rwose nkamwe? Yego. Ariko reka Kugira ngo mbabaze. iyo tutesheka nkubwire, uragira ngo ni nkamwe muraritse umuyimba gusa, wabona umurumbora rukagira ngo ufotora rwose nta kibazo. Njye nyantambara ntago njya ntinya. Reka nze. Umukobwa Ntago wawe njya ntinya ibyipfusha. Aha. Umukobwa wawe niwe wakoheje akugurira ibintu nyereza bino cyo wamuginga wowe ukanyerera mu gifu. Gakobwa impundu. Nakatangaye mbese ni wa mukobwa wigize ishatani. Shitani ni wowe wa mbeba y'umusatsi wacuramye wagira ngo bwagwaye. Ndamaze hasi uzaganire na Cyumbati. Gikobwa cyawe. Na mutacumusa. Si kiriya Ibintu nkawe. Mwari mwavugishwa. Muzayimvura iyo bwawe. Mwabatindimwe mukomeze musakuze. Ndavuze ngo mvira ku gipangu sha genda umudugudu hano. Ndavuze ngo musakuze ndabafata mwebwe gake gake. Aha mafuti tu. Igihe gucoreka njye nuze njyewe hano ni wanjye ndi mudugudu wowe. Mukomeze muvuga none. Ntawe unyikaragaho n'izo ngofero nizo. Ntuzagira ibyo ukina nabyo ntazakubagira ibisiga wa nkoko. Reka nze nkwereke sha. Oya yimuhe hereza uwo mutindi sha. Genda mvira ku gipangu wowe. Genda vuba. Nubwo ari iwawe nakwereka ko njye nakina nawe. Genda tumuka. Ariko buriya kandi uyu mugabo ajya kuza nta kintu ujya mwereke ko nakina. Mwereke ko nakina. Uretse tuvuye muri siporo. Mwereke ko nakina. Utadufatiranya hari siporo tuvuyemo sha. Hari izindi tuvuyemo wowe. Niyo yaba ari siporo z'umubiri. Niyo waba inda yagutanze imbere nta kigenda. None se uyu muguta umeze nk'imbwa yiba. Imbwa yiba. Ni intare. Nta buzima. Wari uzi ukuntu akora umuti. Kireka cyo kigera ki. Imitsi yarareza. Imitsi yarareza agacupa karasemuka wagira ngo agwaye hasi ma. Mugende mwese mu. Kigenda cyo kimeze. Kagenda uboshwe. Kagenda uboshwe. Kigenda nk'igifite ibikoba mu nyundo agaswa. Kigenda sha. Twikomereze imishingo. Oya reka umugore ataza akagira. Genda adashaka ngo. Uriya wasanganye urunwa nta n'uwabyemera. Hagwawe cyokora bagutoye nk'umuyobozi. Oya njyewe ndi umuyobozi sha. Tukati. Iyo misatsi wagira ngo cyasimbuye abagore. Ese sha uzaza ujya kwicara ngo bagutunganye imisatsi n'umugore yicaye ngo bamutunganye. Wagatunganwe ni kuzimu. Kuyibwara. Gakiri ibyo akajya kubitega kuzimu. Oya mu rugo iwawe ugahamba. Niko cyumba. Komeza sha wihekenyera ibigori. Umugore wawe bari kumuhekenya. Gahingwa ku mutwe. Ngaho noneho bihekenye nde nawe nimba uramuhekenye. Ariko wambonye sha. Kankwereke sha. Ngwino. Njye nakubwiye ngo umukobwa wanjye yarankijije. Ave. Izo ntoki zawe ntabwo ari izo gukora mu ntuza. Gace. Ubu hano mpita muvugisha ndi kumureba. Iyi nakurebera hano ikongeka kurebera imbere. Bayita ngo iki? Aha nyine nanjye yarayinguriye. Ahita ngo iki se ntabwo uri kuyibona ko ari tuburese. Uyu ninde? Uyu ninde? Ikagenda. Ngo rekagenda. Ese umugore wanjye ari kumwe n'amafi. Ese mukantambara. None se hari undi? Ese mudugudu asigaye agenda mu nzira yambaye isume. None se hano ni kwande ko nawe nta maso ugira amaso ariko ntubona. Dore rwa rugi rw'ubururu ko mudugudu. None yambaye isume. Aha. Ubu noneho ibi nibyo nabashije kubona. N'amaso gutya. Noneho nkubwiriye ibyaberaga mu nzu. Bari mu nzu. Amadare ntabwo urayazi. Bari mu nzu. None se yari yakubwira ngo gezaho. Ngo iki? Nyihera nisomere da. Urabikwiriye. Urabikora nimba ibyo nguye ari ukuri. Ndakubeshera iki? Ku izina ry'Imana. Bari muri yagapfe urabyumva neza? Genda kubwiza ngo gezaho. Ngo gezaho gezaho gezaho. None se ubu ndi kukureba ukuntu wabaye igitaramo utambutse ngo nakaninko ariko ubundi uri kumbona. Ariko se nk'uko ujya utanjijisha ukankuramo uburakari, kandi ngomba kuburakari, ntabwo yayinjiramo, nyakwinjira mu mwobo ku izina ry'Imana, ntabwo yayinjiramo. Yayinjiramo ku izina ry'Imana, ahubwo kugira ngo ayinjiremo ni ukumufata, ndabanza ndebe imbwa n'umugabo. Ushaka kwinjiramo? Eh? Ushaka kwinjiramo? Ni ivanjiri twaturimo gusobanura uburyo padiri akushobora musenyeri ari Ivanjiri. None se byari bigenze gute kugira ngo vanjiri atayinjiramo? Ni shitani. Shitani. Shitani ni inyana y'ibwa. Ariko mumeze neza, ndabona mwasharamye. Wenda iyo shitani uri kuvuga Sinzana gakuye. yaba ari mudugudu. Ubu se ntuza ya Yaba ari mudugudu da, iyo shitani ishoboye kutinjira. Ariko abagabo ni Uretse noneho nese kuki utayimubwiye? Uretse kwereka ibintu byo kumukubita, wagira ngo se nice gahunda hakiri kare, wagira ngo agende mwubikire, mpita muniga n'ifuru, mbanze mupopapuro, mukubite ingumi nyinshi, munigagure, mukubite ishyinga 600. Ariko reka nkubaze, cyumba, wowe warebye imbyino wabyiniye hano kuri uyu muryango wawe, ushoboye kubyina noneho ubyinisha amaboko? Njyewe? Aha. Ibyo byari ibya kera sha, utagira ngo ni bya bindi bya cyane. Oya, winkuraho. Wenda singukore. Ariko nkora mu mu ngendo, ngendo. Muniga n'ifuru. Ibaze kujya ku mafuti ku izina ry'Imana, umuntu upima amagarama 400 yarangiza akajya kumunteza. Wakumva ukuntu yavuze ngo ufite akaningo, nawe nareba ukuntu uba umeze, kuko nkasanga ni akaningo. Nose reka nkubaze, ubu iri ni vide, iri ni vide. Mwese urabona uhagaze? Yavuga ngo ni akaneza. Urabona gute wagira ngo ni Ndetse noneho arabyemezwa n'inkoni ngiye kumukubita. Ngo ngiriho wagira ngo ni akaningo. Umwana wagakubitwa n'icumu wita uri kwirenza ibigage, wahimbawe, wanezerewe ngo Satani agiye kukwinjirira. Reka Fata Satani. Inyanja njya kunyahirira itumba iriya nka yariye dore vuba vuba. Rero ntabwo nyiteze buri, ariko amafu nako cyumba, iyo nduru uhora uteza buri munsi, usakuza usakuza, iyo nduru yawe ntayo nkeneye. Icyo nkeneye ni ubwatsi. Bubakisha ahantu ujya kwahira vuba. Genda, ariko kutagenda. Reka ngenda, ariko nimara kwayo, ariko nanjye ndaza uransobanurira uburyo uhora urota amafuti iyo turyamye, no mu bantu ukaba urimo kunyita amafuti. Uracyafite ijambo ryo kuvuga ntarabona ubwatsi hano? Nyine ndagiye kubuzana, ariko nabuzana kazana, njyewe uransobanurira ibyawe n'amafuti. Cyangwa se uhagarare tubanze duhangane. Oya, Niba reka aricyo wiyemeje. Reka njye kwahira. Icyo nshaka ni ubwatsi hano, ibindi urabivuga. Ese mafuti ni wayiciye bigeze aho ngaho? Umugani se agahambirwa. Wa musetse wowe, buriya nta bintu wari umaze kuvuga. Njye nkubwire njyewe. Buriya nta bintu usanze umaze Ntabyo navuze. kubwira cyumba. Ntabyo navuze. None ibintu by'igitenge azanyemo, akora akantu k'igitenge azanyemo akava he? Buriya hari igihe umuntu nawe agira iyerekwa, buri wese yerekwa. Ngenda kubwira ngo nutagabanya ayo magambo na wa mugabo twashakiraga umukobwa wawe. Nimba ntanamwereka. Ntanjye ntago nzabijyamo. Winiga nyine, winiga, njye ngusobanure utanize. Ntakuniga. Oya, se kandi Ngo umweretse iki? Numvishe iki? Nta kintu umwereka. Iby'ifoto biri kuza bite? Oya, njye ahubwo nyine ndi kuvuga ati njyewe hari ifoto nanze kumwereka. Eh? Njye ndayifite, reka nkwereke gihamya. Rudomoro, rudomoro uwo munwa wawe. Hasi wibyita umunwa. Ibyawe ndabimenya hanyuma. Njye mpanyuze nigenda nkamutira umusarani, nanze kujya mu bihuru by'abandi, nta bintu rwose mfite da. Mwavugaga muzinyuza mukagira ngo ntabwo mbumva. Oya, nanone hari igihe ushobora gusesengura, ugasesengura ibyo ntavuze. Nabumvaga yanyira ntambara, ntabwo ndi igicucu bigeza. Noneho nimba umwanzuro wo kunigira ku marembo yawe, nyice. Ntabwo njye nakwica, ntabwo aricyo cyanzanye hano imbere yawe. Narinje kukubaza iby'igitenge tumbata mbajije kandi mbasanganye, nakwitegereza, nakwibuka n'aho twahuriye, nkareba nkasanga atari Ariko ubundi imisarani gusa yakugenzaga, rudomo. Ariko ubundi ko uri kwikinga, wandekuye ubundi nkakubwira neza. Bigasanzwe uzi ko ufite umuntu. Oya, wandekuye nkakubwira neza. Ngaho vuga tu. Uramuke. Sawa, shigenda genda. Umva. Ariko Reka umva. tuzabona. Reka nkubwire, umva, reka nkubwire. Ndamenya ko hari icyagusuye. Umva se nkubwire, ngusobanurire, ngenda kubwiza ngo uyu munsi wa none nutamushakira umugabo umukobwa wanjye akabona umugabo, amafoto ndayashyira ku karubanda. Amafoto? Akira nkwereke. Amafoto se wowe? Noneho mbwira niba utavugaga ati Icyo kibiriti. Gezayo, gezayo. Icyo kibiri tuzi kugikoresha. Kibiriti uyu ninde? Uzi ko nagiraga ngo ni igikinisho cy'abana udukangisha. Kumbi wafotoye. Okay, ubwo noneho nkuhaye gasopu, uramutse utamuboneye umugabo, nawe ubwawe ntuzaruraramo. Kanjye karashobotse tu. Nzarebe umugore w'amafuti uko uzisobanura, ndebe uko uzisobanura Umva se, kuri ngaho cyumba vuga tuwagize gakeya inganzo. Twumvikana, ariko nimba ndari nawe niba ushaka ko nagira nawe, nta kibazo, twagira twakumvikana. Nanjye ugomba kumpa kuri vansi. Twakumvikana, kandi n'uwo mukobwa wawe nta kibazo, ndakomeza mbikurikirane n'imishinga yari igeze kure. Yego nyine. Ahubwo tugende sha. Oya, nonaha ntabwo byashoboka, kandi wabona agiye kwahira. Ubwo noneho Kandi nibwo ndisubiye. oya, ariko Ubwo noneho ndisubiye. ahubwo Ubwo dore, byose birajya ku n'ubundi karubanda. narusha. Ndabishyira ku karubanda. Oya, Rudomoro, jya wumva. Rero tugiye. Ubu nakoze urugendo rurerure, narushe. Reka ahubwo dupange umunsi. Mbisakuze. Nzabe nagushije na ya hene, noneho nkucangemo n'akantu Ubwo kugira ngo noneho tugende umpe ihene yawe, nayinyuzeho. Oya, kandi ahubwo Ubwo niba ari ibyo, tugende. Uri kunjyana he se ko iwawe mpari? None se mu rugo? None ni mu kinani. Reka tujye ahantu mu kabare. Hako mu kabare ki? Ngaho ngwino tugere vuba, wenda arasanga n'ubundi si ubu. Oya, nibyo. Ubundi si ugutsinda. Nitsintsurizeho sha. Si ugutsinda, igenda arasanga turangije. Oya, ugomba kumpa da. Nta kibazo.